Wari uzi ko abatuye isi bose bahuzwa n'umwuka bahumeka? Twese duhumeka umwuka umwe, ari nayo mpamvu tugomba guhuza intego yo kuwubungabunga. Nitubigeraho, indwara z'ubuhumekero, iz'umutima na kanseri zizagabanuka, ubushyuhe bukabije bugabanuke, isi n'abayituye bamererwe neza. Uruhare rwa buri wese rero rurakenewe mu kwirinda icyahumanya umwuka w'ifatiro ry'ubuzima bw'ibituye isi byose, kandi birashoboka. Dukoreshe ibicanwa bidahumanya, twirinde gutwika imyanda n'ibiyorero, twitabire gukoresha ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi, dusuzumishe ku gihe ibinyabiziga bikoresha ibikomoka kuri peteroli, tugende n'amaguru, amagare ndetse n'imodoka rusange aho bishoboka, dushore imari mu ikoranabuhanga ryagabanya imyuka ihumanya, twubahirize amabwiriza duhabwa yo kubungabunga umwuka mu nganda n'ahandi, dushishikarire gukoresha ingufu zisubira, dutere amashyamba ahashoboka hose ndetse no mu mijyi, ayatewe nayo tuyabungabunge kuko ayungurura umwuka duhumeka. Ubu butumwa ni ubw'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije, REMA, ku bufatanye na Minisiteri y'Ibidukikije.